hari indwara itajivugwa ariko ngo yatatse isi muri rusange mu gihe cy'imyaka mike yishize, ariko ngo ntago abantu bakunda kuyivuga kugira ngo abantu bataba bagira ubwoba. Iyi ndwara ngo ni indwara iteye ubwoba cyane kubera ko umuntu yirwaye ntashobora gukira. Iyo wayanduye biba byarangiye ngo ntushobora gukira na rimwe, kabone niyo byagenda gute. Ikintu gitangaje ngo iyi ndwara ngo nta muti ntigira n'urukingo, ngo umuntu yirwaye ngarangwa no kuvunguka. Ngira ngo mujya mubona ibiti byinshi mukabona nk'igiti cyashaje kiri kugenda kivungagurika, cyangwa se ukareba nk'intebe ufite mu rugo iwawe ukabona iyo ntebe irimo iravungagurika. Ngo umuntu urwaye iyi ndwara ngo niko aba ameze. Bamwe rero ngo bakoze ubushakashatsi kuri iyi ndwara ngo basanze kugira ngo umuntu akire ino ndwara ari uko yapfa gusa, nta wundi muti uhari ngo nuko yapfa. Ngiye kuganiriza kuri ino ndwara rero, ni indwara iteye ubwoba. Ngira ngo mbanze nkubwire ko no mu gihugu cy'u Rwanda ngo yarahageze, hamaze kugaragara abarwayi b'ino ndwara. Iki cyorezo cyamaze ngo no kuba cyagera mu gihugu cy'u Rwanda, ni mu mujyi wa Kigali. Ngewe rero uba ukurikiye kuri iki kiganiro, njye nitwa Mr Egide. Hari ikintu cyonyine wakora kugira ngo tujye duhora tubana muri iki kiganiro, ni ukuzamura agatoki ugakanda like ndetse ugakanda na subscribe nimba ari ubwa mbere, maze tukazajya tubana mu biganiro byiza nk'ibi ngibi byubaka sosiyete. Ngo ni indwara ngo ubusanzwe ngo yitwa psoriasis, ikaba ari indwara ngo abantu batajya bavuga cyane, ariko ngo umuntu burya ngo yirwaye garangwa no kuba atava mu nzu. Ngira ngo mwagiye mwumva muri covid yatangiye mu gihugu cy'Ubushinwa, umuntu yarwaraga covid ngo leta yamushyiraga mu kato, ariko ngo umuntu urwaye iyi ndwara we ngo ntabwo ari ngombwa ngo leta imushyire mu kato, ngo arabyikorera nta n'umuntu ubizi, we akishyira mu kato akishyira mu nzu. Ngo hari abantu rero benshi batekereza ko ngo kuba urwaye iyi ndwara bisobanura ko udashobora kuba wagira ikintu ukora. Ngo umuntu yirwaye arakora akagenda nk'abandi, ngo rimwe na rimwe kuba wamumenya iyi ndwara igitangira ngo biba bigoye cyane, ariko ngo ni ibintu biba bishoboka cyane kuba yagaragara, cyane cyane ko ngo iyo agaragaye mu ruhame ngo abantu benshi bahita bamenya ko arwaye indwara, atari ngombwa ngo babe bamubaza. Ngo iyi ndwara yitwa psoriasis ngo ni imwe mu ndwara ihangayikishije isi cyane, kubera ko ngo nta muti iragira, nta rukingo, nta gutekereza ngo izakira umuntu yayanduye. Ngo ni indwara urwara ugahitamo kuvuga ngo izaguhitana. Ngo hari umuntu wayirwaye mu mwaka wa 2015, ngo nyuma y'imyaka 10 arwaye iyi ndwara ntabwo yigeze akira habe na gatoya, ahubwo icyo yakoze we yagumye mu nzu, agahinda karagenda karamwica. Ngo cyane ko ngo iyi ndwara kugira ngo umenye ko unayirwaye gutangira gushimagura gake gake, ngo ukabona haje uduheri dutoya dumwe dusanzwe ku ruhu, ngo abantu bagatangira bagashima. Abamwe rero mu baganga bavuga ko ngo babantu ubona uduhu ku mubiri wabo bagatangira bagashimagura, ngo ibi ngo nabyo ni ikibazo kiremereye cyane, ngo ko ni bimwe mu bimenyetso by'ino ndwara. Umuntu rero ngo yatangiye kumva ngo uduheri dutangiye kuza ku mubiri, ngo tuza ari dutoya, ugatangira ukagenda udushima, ngo ukajya wumva ngo ufite n'umuriro, ngo rimwe na rimwe ngo kumva ngo umutwe urakurya, ngo kumva muri make ngo wacitse intege bikabije cyane, ndetse ngo tukanakurya cyane, bimwe wumva bikabije ku buryo ushobora kuba wakishimagura ukica n'ibisebe. Iyo utangiye rero kudushimagura ngo nibwo dutangira kuba twakwirakwira umubiri wose. Ibi rero bishatse kuvuga ko ngo ba bantu ngo babona udusebe tuje ku mubiri wabo bagatangira bakadushimashima, ngo ibi ngibi ngo ni ibintu bibi cyane, ngo bitemewe, kubera ko ushobora kuba warafashwe n'iyi ndwara. Uko uyishimashima akaba ari kugenda ikwirakwira mu mubiri wose, igenda ikuzura. Bamwe rero mu bantu barwaye iyi ndwara ngo hari umukobwa witwa Murekatete Valentine, ngo yayanduye mu mwaka wa 2015, ngo kugeza ubu ngubu ngayimaranye imyaka hafi 10 ko turi mu mwaka wa 2025, ariko iyi ndwara ntiyigeze ikira. Ngo afite imyaka isaga 31, murumva ko yayanduye afite imyaka igera kuri 20 hafi n'umwe. Ngajya kwandura ino ndwara ngo byatangiye nawe yumva ari uduheri dutoya, ariko ngo tukayatuza adushimagura, dutangira kujya tumurya gahoro gahoro. Uko iminsi ishira ngo abantu baza kumubwira ko ari amahumane amwe yo ku mubiri. Uyu mukobwa ngo ikintu yakoze cya mbere yarabuze ati ubwo ari amahumane reka mbanze njye mu baganga ba Gihanga, abangaba tubona batanga imiti y'ibyatsi, karagenda bamuhereza imiti ngashyira kuri itwo dusebe. Ariko ngo uko iminsi yicuma ngo ibi bintu ntabwo byigeze bigenda na gatoya, ahubwo byagiye birushaho kuba byazamuka bikabije cyane, bikwira umubiri wose. Ngo yaje kujya kwa muganga rero, ngo bamubwira ko arwaye iyi ndwara yitwa psoriasis, maze we ahitamo kuba yakishyira mu nzu. Kwishyira mu nzu si uko hari umuganga wari umushyibwiye ngo ajye mu nzu, ahubwo ngo uburyo iba imeze ngo ubwabyo nabyo biteye ipfunwe.
ngo kurwara iyi ndwara ngo uri umukobwa ni ibintu bibi cyane kubera ko ngo uhora wishimagura aho ugeze hose. Ikindi kandi ngo uruhu rwawe ruravunguka ngo ukamera nkaho uri igiti gishaje, kimwe mu bintu biteye inkeke cyane ndetse n'impungenge ku bantu barwaye iyi ndwara. Iyi ndwara bamwe mu baganga bagenda batangaza ko ngo ni indwara ikomeye cyane kubera ko ngo hano mu Rwanda kugeza uyu munsi ndetse no ku isi muri rusange ngo biragoye kuba wabona umuntu uzayikuvura, cyane ko ngo nta muti ugira, ntago ushobora kuba wayivura ngo uvuge ngo irakize, ahubwo ngo ishobora kuba yanaguhitana, ngo cyane ko ngo burya ngo na ya miti ishobora kuba yakohereza uburibwe bw'iyi ndwara ngo umuti wa makeya ugura 150. Bamwe rero mu bantu bayirwaye ngo bivugwa ko ngo aba ari mu nzu ategereje ko wenda igihe kimwe azapfa cyangwa se akaba yabona amafaranga akajya kuba yagura imiti. Ngo birashoboka ko ushobora kuba wagura imiti y'aya mafaranga 150 ikajya iba yakorohereza uburibwe. Ngo hari umuganga w'indwara z'uruhu mu bitaro bya Kaminuza y'u Rwanda aha ni muri Kigali cyangwa se CHUK, ngo yitwa Dr Amani Uwajeni Alice. Uyu muganga ngo yavuze ko ngo kugira ngo ubone imiti y'indwara ngo ibintu bidashoboka, ngo kubera ko ngo barayituma ariko ngo hakabura rwiyemezamirimo waba wagemura ino miti ikaba yabura ku isoko ryo mu Rwanda. Uyu muganga yasobanuye ko ngo iyi ndwara ngo uburyo yanduramo ngo ntago ari ibintu bikabije cyane, kubera ko ngo kugira ngo yandure ngo bisaba ko ngo umuntu uyirwaye ashobora kuyihererekanya n'undi mu maraso cyangwa se bya bindi twita amasano. Hari igihe tuvuga ngo umuntu yavutse asa na runaka, ngo uyu nguyu afite imitere nk'iya runaka, ngo uyu ufite iyi ndwara mu maraso yawe, ngo birashoboka ko umwana wabyaye ushobora kuba wayimwanduza ngo akaba yayivukana nawe akajya avunguka nkaho ari igiti gishaje atunzwe no kuba yakishimagura. Rero ngo muganga yavuze ko ngo hari abantu bashobora kuba bakandura ino ndwara ngo ariko batarayivukanye. Ibi ngibi rero ngo bituruka ku migendekere ndetse n'imibereho ya muntu, avuga ngo abantu baba ahantu habi hatari isuku. Muganga yakomeje avuga ko ngo hari abantu banywa inzoga nyinshi cyane n'itabi, ngo ibi ngibi bishobora gutuma barwara iyi ndwara yitwa psoriasis, ngo bakajya bahora bishimagura ndetse bigatangira kubaviramo ko n'uruhu rwabo rwatangira kuba rwavungagurika. Ariyo mpamvu uno muganga yagiye agira abantu inama y'uko kunywa inzoga ndetse n'itabi ryinshi ngo ari ibintu bibi cyane bishobora kuba byatuma wandura iyi ndwara. Ngo 40% by'abantu barwaye iyi ndwara ngo bashobora kuba bayanduza abana babo. Ni ukuvuga ngo mu gihe urwaye ino ndwara ku kigereranyo cya 40% ushobora kuba yanduza umwana uzagukomokaho. Ngo hari ukuntu indwara igenda ikakwihishamo ukaba uyifite ariko utabizi, yaranze kuvumbuka, ngo wazabyara umwana igahita ko imuvumbukana. Bimwe rero mu byo umuganga yavuze, ngo yavuze ko ngo iyi ndwara mu kintu cya mbere gishobora kuba cyayiturukaho ngo cyakugiraho ingaruka mu buzima bwawe, ngo harimo indwara ya diyabete, harimo umutima n'umunaniro ukabije, agahinda gakabije gashobora kuguhitana ngo gatewe nuko ngo ureba uruhu rwawe ruba rumeze. Ngo umuganga yakomeje avuga ko umuntu wese urwaye indwara aba agomba kuba ari umuntu utagira ipfunwe, kubera ko ngo iyo wayirwaye ukabona iyo wayirwara ufite imyaka 5 ngo uba ugomba kubana nawe yo ubuzima bwawe bwose, kuko ntikira, nta wundi muti uhari, nta rukingo. Ikintu cyonyine kiba gihari ni ukwiga kubana nayo maze ukazarinda upfa utari wakira. Gusa ntago yigeze asobanura ko abantu barwaye indwara mu Rwanda ari benshi cyane, gusa yavuze ko ngo hari abantu bayirwaye bamaze no kwihuriza hamwe bakora umuryango wita ngo ni ngo RMS, ngo ni umuryango w'abarwaye ino ndwara. Uyu muryango rero ngo icyo bashinzwe bo ngo ni ukugenda bakora ubuvugizi ku bantu hirya no hino, bagenda bakora ubushakashatsi ko nta bandi bantu bari mu miryango barwaye zino ndwara, kugira ngo bafatanye kuba babona imiti yo kuba bakivura, kuko ngo ni indwara iremereye kandi iteje inkeke muri sosiyete, mu Rwanda, mu isi yose muri rusange. Umuntu uyirwaye ngo ntashobora kuba yakira. Reka nkubwire ngo Imana ikurinde.